twamaganye ubwicanyi bukorerwa ubwoko bw'abanyamurenge muri Kongo turabwamaganye mu izina rya Yesu mushimwe mutoke bukwame muregeye mu izina rya Yesu mushimwe ali igice kimwe ko kirashigikira leta ihaye twica mwumva ubwo bwenge kandi abantu b'abagabo bize bafite amashuri gapana abantu bahangaho abize nizo njije ntabwo bakomeye udashobora gutekerereza aho ibyo bintu bakagombye gufatikanya n'abandi bake dufite bakubaka tukirwanaho ariko ubwenge bwadushiranye agahinda dufite uyu munsi ngewe noneho simpaye ntinda kuri baba batwica kuko bo nta mpuhwe badufitiye ndi gutinda ku banyamurenge bene wacu bashigikiye abagizi ba nabi abo nibo natinzeho buriya ariko amaherezo buriya nyine baravuga ngo ikintu kigitangiriro ni iherezo nubwo imyaka ari myinshi tumeze gutya muri Kongo imyaka ari myinshi abagore bicwa imyaka ari myinshi abana bapfa kubera inzara imyaka ari myinshi abagabo bakubitwa ku karubanda ariko hari igihe kizagera Hey guys, twongeye kubaha ikaze kuri AMTV show nk'ibisanzwe twega abamama beza twagarutse twasa neza turiyubashye turikwije shalom nese shalom yawe kuri mu mujiji nani nkibagiwe ndababa shalom mwabibwabo ni shalom mwabibwabo Mweze gute turabasuje kuri AMTV show muri abantu beza muri abantu b'agaciro cyane tugeze kure kuri AM mukora subscribe mumeze neza kandi ikindi muzamureba abakunda ari ukuntu bareba ibiganiro kandi muzamwumva muri Kenya namwe muri cyane muzamwumva twababwiye ngo nimuze mutubura kuri debut muze mwirukanka murebe ko AM byakunze nimutubura kuri AM mujye kuri debut sibyo kandi niko bari mu kubigenza cyane ahubwo bamaze kuva kuri debut bamaze kuza hano cyane ariko takibazo bose ni wacu ariko nyine turabakunze ukuntu umutwitwayeho niyo mpamvu tutagisira hano natwe buri munsi isho ku isho hanyuma nawe uri kutureka akora subscribe ibuka utaribagirwa ubunyine duhaye tuvuga kora subscribe kugira ngo bitungane twuzuze igihumbi kuri AM kuri channel yanyu ikijije cyane hanyuma twagarutse je turi kumwe yitwa Nyamutegetsi nuko nitwebwe musanzwe mubona ibikonkoboke bikuru byino turino nagende kirakibwa nayo kibuge aho hano mu muhana rero iwacu amakuru ameze neza umutekano ni wose uretse muri Kongo ibintu bimeze nabi nabonye ibintu birambabaza nzabifatira umwanya nabonye ibintu birambabaza ku isi abagabo bahungu bafunze amaboko inyuma bari kwirukansa imihanda yose mu buzima bwawe ziriya mberebere z'intera hamwe mu buzima bwawe bari abatindi b'abagore bazapfa nabi mana we cyokoza nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo urupfu wishe mugenzi wawe nawe ariko bazakwicisha ngo numwicisha inkota nawe izakwica nta kindi kintu nabasabira uko muri kwica bari abana b'inzirakarengane urupfu rwose murimo murabica namwe ariko muzopfa niba muri kubicisha inkoni zizobica niba ari inkota namwe zirabarindiriye mbega abagome mbega abatindi mbega intera hamwe mbega mabi ahantu udashoboye gusubiriza ari ariko bavuga ngo bibye nka bagabanya menga kamabareba gutya ntagire n'umwe none nabonye indi babicaje hasi bamaze kubakubita babahambuye oya ntayo nabo none bakazabwira ngo baririmbe bakoma amashi amaboko yagagaye babandi nyine babandi hano ibisebe ahubwo mbaze hari finale yawe cyangwa baracatetswe nyine nuko babatwitse imipana naho bigarukiye nta kindi kintu abantu baramenya shati koza amana ese none iki gihugu cyacu se tugiye gute kugisenyera ntago bihagije none njye n'akabazo njya nibaza none se abo ngabo bagenzi babo wenda abo batwirwaneho bacu bari baragerageza kwiba bagerageje kujya kubohoza bari
baragerageza nuko nyine hari igihe nyine bagera bakabagwa gitumo muri bari gitumo batabiteguye ariko ntabwo baba batagize ariko bari abagabo ibaze ko n'abagabo b'abanyamurenge ari babagira kuri akabambura ubusa ari muri Amerika reka mubwiye biwundi azatugira inama nange kumubwira ko turi mu kiganiro Karubanda ari abagabo bakabambura imyenda b'abanyamurenge for real nabonaga ari n'utwana dutoya ariko mana yo mu ijuru nabonye ibintu nza ndeba nkarara ntasinziriye shananye byarambabaje cyane birambabaza ndavuga si wayi kumwe murenge bihindutse icyaha kuba twaravuze tukisanga turi abanyamurenge tubizire ariko ari ushobora kwibaza ko ariko ikintu kimbabaza kikarushaho ni ukuntu hari abandi banyamurenge bene wacu bashigikiye bano bantu icyo noneho nicyo kintu kindenga nkavuga ati se noneho isigeze abandi banyamurenge bacu amaraso amwe yacu ashigikiye abantu bari gukora ibi ariko ushobora kwibaza ko uriya mugabo waza uvuga ngo arashimira FARDC sibo bari abaza kubita bari abagabo sibo nibo nyine hako mugabo yitwa nde yitwa Ndarura ariko ikintu wavuze nuko umuntu wese azapfa nawe azapfa nk'uko ari abagabo bari ariko tekereza umuntu ni nko kuvuga ngo tuvuge mwamushengezi mwacu mu nzu haratewe igice kimwe ngiyewe n'abasazanye babiri dushigikiye abaje kwica papa na mama ikindi gice kiri kwamagana binjira mwacu kugira ngo bagire ibyo bangiza niko tumeze abanyamurenge igice kimwe ko kirashigikira leta ihaye twica mwumva ubwo bwenge kandi abantu b'abagabo bize bafite amashuri gapana abantu bahangaho abize nizo njiji ntabwo bakomeye udashobora gutekererezaho ibyo bintu bakagombye gufatikanya n'abandi bake dufite tukirwanaho ariko ubwenge bwadushiranye abanyamurenge twabaye tugiye gushira turashira satatu twimana tugiye gushira nyine yo mpamubwira ko turagambanirwa n'abanyamurenge noneho imagine ariko bari abagabo barambabaje noneho bariya nabo wabonye nabashoboye gufatwa video abo utabonye abagore utabonye abagore batwite bakurwamo abana mu nda batarageza igihe cyo kuvuka abana bafatwa ku ngufu abagore babasambanywa ku musozi ubwo ngubwo niko inzara ihaye bica niko abana baba bagwa mu maboko ngewe hari ibintu biza bindenga karirukanka mu musozi n'umwana mu mugongo umwana akagera hacikana amuhetse kwitekereza icyo kintu kubera inzara n'umwuma n'umuruho noneho gereka y'inkoni hanyuma inkonkobatsi y'undi mugabo w'umunyamurenge ikicara ikavuga ngo turashimira babikoze uzapfa nawe uri umunyamurenge ufite amaraso ya kinyamurenge ufite abagukomokaho nawe ufite warabuzaye cyangwa nawe wishimira byagiriwe abandi bizokugereho bikugereho n'umuryango wawe wose ibaze ko ari ibyo bintu ari gushimirira bakoze hariya harimo papa w'umuntu wenda uri hano harimo murumuna w'umuntu uri hano bariya bari mu twabaye muri Kongo abandi gamwe mwahabaye mubakamera n'abandi kuriya bariya barabazi wivuga ngo wenda ni ibintu bihari ubara hari ababonye ari amavideo basangamo base wabo basangamo abahungu babo abana babo nikumva ntabwo kuvuga ngo niyenda niko bimeze ariko ugasanga telefone yanjye gukupika biza bigora niyo mpamvu uvuga ngo agahinda dufite uyu munsi ngewe noneho simpaye ntinda kuri batwica kuko bo nta mpuhwe badufitiye ndi gutinda ku banyamurenge bene wacu bashigikiye abagizi ba nabi abo nibo natinzeho buriya narababaye ibi bintu ntabwo nabyegerezaga umutima sinzi ukuntu nyine bitamfatagaho cyane ariko noneho nkimara kubona iyi video naravuze ati kuba umunyamurenge ni ikindi kintu kabisa ibaze ko twahindutse icyaha ibaze ko bari bahagaza bakazababeshera ikintu bakoze hakabura n'umuvuga ngo murabeshe kuko azi neza ko navuga icyo bamukorera
bakamacika bakamuremera izo bari kubabeshera baragenda barakubitwa izo nkoni zose hakaza abagabo ariko ntindi muri n'abagabo ko turabita izina ritababereye cyane niyongirwa mugabo nguyu pe ntago yaba niyo mapepo mwiza zafu nukuri ni kazi ari kambi cyane ukavuga ngo urabashimira bari gukubita abagabo b'imfura kwambura ubusa ku musozi yemwe ibi noneho n'indengakamere Mana byandenze narabibonye ndara ntasinziriye ndavuga so kugeza ryari ariko rero Imana se nayo Imana si umuntu Imana ntitekereza ntifite ubugome nk'ubwo mufite ntinabashigikiye buriya niyo mpamvu Imana itatuma dushira kandi ifite umugambi mwiza bene wacu murimo murahura n'ibi bintu mwihangane mukomere ko nta kundi twababwira turi mu isi ariko kandi dufite n'Imana Imana itugerera aho twebwe tudabashije kugera aho tudashoboye kwirwanirira iyo iturwanirira idukize bari ababisha abanzi bacu ibamaririya hirya ntibatubwira bacaga bari kumwe inzoga banezerewe bishimye ariko nabo bizabagera nabo bizabagera si mwisi twese turi mwisi gahinda abanyamurenge bafite sha Imana izadutabare pe tubone igihugu cyacu tuzagera igihe twishima ko gahinda abanyamurenge bicaranye ari reba nka se uri nk'umwana wuriya mugabo wabonye hariya agahinda yicaranye hari azigera gakira mu buzima bwe kubona so bamwandagaza kureba akazakubita imbere y'abantu nigeze ko nta musirikare wigeze gupfa muri Kongo bari abakongomani bari bamufashe bakazamukubita bamwita umunyarwanda sinibuka izina rye ariko byaciye ahantu kuri social media cyane w'umunyamurenge nabo baza abanyarwanda ati wazi umva sindaza yari afite n'inyenyeri ukuntu bamushyira muri quartier nkuko bamushyira hano Nyamavira navuga kabongo ndagira ngo yego bamushyize muri quartier amaze bamukorera jobone yari yegoma baramuririmbira baramukubita abindembe umugore we n'abana baba hari Bukavu bari Bukavu kuri Goma abazaga babona amavideo nkuko ufata so ukabushira hano Nyamavira bakakohereza amavideo bamucagaguriraho imyenda kugeza ubwo apfuye utekereza ku gahinda nyine nabyo nayimvuze Imana niba iyo mu ijuru izadukiza akagahinda kuko dupfuye tutarabona igihugu cyacu yabiduhemukiye kuri kw'Imana yabiduhemukiye pe hari ibintu wenda ngira ngo mbabazeho gatoya ubundi mubona ikintu gitera ibi bintu byo kugira ngo umunyamurenge yangwe kuri rwego ari bihe hari impamvu mubona igaragara cyari ko ni satani hari yo haba naguhaye urugero rwo mu rugo rw'umuntu umwana wawe nubwo yobikirara inshuro 700 wawe wavuye mu nda yawe uzi umuryo umurundarunda mugani w'umuntu mwavuze nta mpamvu nimwe uvuga ngo umwana waje nagende hariya yicwe kandi ashaka kuza yanibye n'urugero ariko bakubwira ngo bagiye kumwica ukemera ugatanga n'ibyo ufite ukagurisha n'inzu imwe wari ufite kugira ngo ntiyicwe ishaka niki uri kumurwanirira noneho twebwe nta mpamvu umunyamurenge mwene wanyu kuri amuvuga ngo nibamubambe hari no gukora kubera amafaranga ikitarenzi nina ni satani iyo ni satani gusa ngiye niko nabona ni imitima mibi y'ubunyamaswa ibari muri bo ibaremyemo buriya twavuga ko ari abantu nyamaswa n'ikisi nta nubwo ari n'abariya gusa hari n'abandi bari muri Amerika niba wenda mwaragiye mukurikirana na social media bashigikiye bariya abantu bakicwa ariko aho kugira ngo bajye hamwe bashigikire twirwaneho bakayirwana mu buri hejuru cyane ko bashigikiye leta ikora akazi keza none leta yakoze iki kuri abagabo bafashwe ariko barasaze kandi arizo nsinzi yabo hoya hari igihe wenda hari bamwe banagendera mu byo aravuga ati leta ni leta uri kumva bakavuga ati leta iradufasha ngo Nyamurenge tutabibona sibyo none niba badufasha kuri iriya kesi bakoze iki ko batari kubakubitira mu bwihisha aho ibyo leta itabona amavideo batugeraho iriya ni kesi ntoya twabonye naka video gato kibiri kubera ubu nyine byiri kuba
nukuvuga ngo bakweretse ibiri kuba none uyu munsi nta nubwo wabasha kunywa amazi yo kunywa kariya ni akantu gato umuntu yifatiye mu muhanda baba birukanze utekereza ko noneho bari gutwikwa utekereza ko iriya video ingana kuri abakweretse umwanya mutoya wibaza ko babamaranye umwanya ingana iki bari kubatesa kuri kugeza uyu munsi wasanga baba kibafite hari abo batwitse hari abapfuye imibare utabara imibare apana bari baracari wenda nubwo bakirimo guteswa ariko baracari hari abo bamaze kwica kandi bibabica urupfu rw'agashinyaguro wewe kuravuga gute se cyakoze mufite yishurirwa ndanabashimiye cyane kuba mutekereje ko twagana no kuri iki kintu kubera ko mukanya nahoze numva kuri social media narimvuye mu kazi numva Adela Kibasumba ni mugira ngo muramuzi harimo hari ikiganiro bakoze live bavuga kuri bino bintu biri kubera iwacu baravuga ngo izi ntambara ziri kubera iwacu nizi umunyamurenge napfa agashira abarundi namwe mumenye yuko iyo case tuzayibagerekaho namwe muzaba muri iyo case nubwo Kongo iri kutwica ariko kandi namwe abarundi nk'igihugu cy'u Burundi imagine tekereza ukuntu bari abantu barimo barakubitwa bari iruhande rw'ingabo z'abarundi zagiye gutabara iwacu bakabihorera buriya hari abarundi gutabara bafumine benshi cyane bari hariya mu Minembwe none turibaza bari abarundi niba baragiye gutabara kubera ko abaturage bapfa bareba kubera ko umuturage w'umunyamurenge ari utotezwa wenyine ubwo rero bafatanyije na leta ya Kongo bajyanywe na leta ya Kongo nicyo kigaragara kuko ntacyo bakorera umuturage urumva rero iriya abantu bajya bavuga ngo iriya ni jenoside ariko abantu bamwe ntibabyumve kimwe ariko none hari babonyemo mu Kongomani iriya ni jenoside aho bwirenze jenoside pe mukuri kandi jenoside yeruye amahanga areba acecetse abantu bose birebera baseka barya baryama abandi bantu bari gupfa Kirengeti arimo arabungabunga ibirere ngende ko nari kira gihugu nahise nkyanga umutima wanje wakivuyeho nza numva nta nuwanje wokibaho niyo mpamvu nanjye nyavuga ari kubera ko bazavuga ngo se warahanze ngo igihugu ubwo kizakire ngo dutaye nzotangira warahanze barantagana naturana nabo ngo njyame nsinzire reka kubera yuko iyo urebye tekeza nkuriya musirikari wenda mwari mutangiye kuvugaho uretse n'uriya hari n'undi witwa Kaminzobe wacacanye watambutse ku mbuga nkoranyambaga yari umusirikari ufite ipeti ngira ngo ni mari majoro Kansi ukuboko bakajya inyama ari mbisi nabo kurya abantu nyine urumva ari abantu nyine uriya we baramwishe barangije baranamurya bigaragara baramutsa baramujya baramusangira akaza bakomera amashuha kandi yari kumwe na mugenzi wiwe w'umuyobozi wiwe mu modoka bamukuramo wenyine bamushyira hasi baramwica none mwibaza ko mugenzi we w'umukongomani umuyobozi wiwe bamukuramo baramwica none mwibaza ko none ngiye nkibaza nise aba banyamurenge koko bari kuri side y'abari abantu batugirira nabi nabo nabagome nabaruzi nabo nyine uwobaha imibiri yaba abantu boyirya cyo kintu nakubwira gusa nabo ubu nyine uwobaha abana abantu babicwa bobotsa bakabarya niba ari kureba bira bintu bikorwa abana bari muri akabishima iriya video yayibonye akayishima no kumurya yamurya ariko icyo neze nuko hoba harimo se cyangwa nyine ikibazo bazamera nk'abatagese bagira imiryango oya ahubwo se bagira imibiri bagira umutima nama ubabara bagira bari ahubwo ntago bomurya gusa niba bari abamuriye atari na bene wabo batamufite imbabazi noneho ibaze mwene wanyu utagufitiye imbabazi ukeneye kukwica ngo ushireho mwene wanyu uniwega mubi kurusha utakuzi ubu nibaza ko nuko wenda abantu imibare itari yagaragara y'abantu bamaze kugwa muri ziriya ntambara zibera hari iwacu ari nazo zatumye n'abantu benshi babimpunzi abantu benshi bakaba bibereye hano muri ibihugu by'impunzi ariko hakaba hakiriho abantu baresista bavuga cyangwa se bakomeza kuvugira ziriya nkoramaraso sibyo ubu ni nabo ngira ngo turi kubwira kugira ngo twumve ese niki cyaba cyaratumye ese mutekereza ubundi ko ari iki cyaba cyaratumye ko cyaba cyaratumye bifatanya na ziriya nkoramaraso bagashigikira abantu wenda badafite barinda nini ndari nise n'abari muri Amerika bahembwa
Nese bavuga ko ari iki? Ubugome bubuzuye abantu babaye inyamaswa kugira ngo baba abantu. Nese nk'umuntu uri muri Amerika ari wenda nta leta ya Kongo imwishura tuvuge ngo arabikoreshwa n'ubukene. Ni imitima mibi. Yari namubwiye rero ni imitima y'inyamaswa ibarimo. Ahubwo n'abapepo yabinjiye ntitwara. Nta bantu nyine batarabusengerwa. None ni gute? Bahari muri bari abana harimo ba se wabo kuko nta munyamurenge udahuye n'undi. Harimo ba nyina wabo, harimo ba se wabo bari gupfa nabi, harimo barumuna be, harimo bakuru be, harimo ba nyirasenge. Akavuga ngo masenge bamwice bamufate ku ngufu bakuremo umwana bate muri Nyabarongo. Ibyo bintu bikaba ntacyo bimutwaye. Duhaguruke dukora iki nk'abanyamurenge cyangwa se nkamwe cyane cyane nuko gusa tubyamaganire wenda ijwi ryacu hari igihe Imana yorishorera rikagwa nko ku muntu ubifite ubushobozi akaba ndagira icatumara cyangwa ibihugu bindi bikatwumva nta wamenye uko inzira z'Imana ni igihumbi. Duhagurukire rimwe abantu bose afite ijwi riranguruye, abantu bafite ama platform akomeye, tuvugire rimwe twamagana ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge muri Kongo, twamagana abanyamurenge bashigikiye ubwicanyi. Nuko nyine egozi ikibazo cyo gihari sari ntago twese dushigikiranye. Ubu nyine navuze yaba dushigikiranye. Ubu nyine media dufite hano muri Kenya. Iyo aba twese n'abanyamurenge bose baraha twumva ibintu kimwe. Twashaka tugafunga imihanda yo muri Kenya. Tukavuga ngo ubufasha yiwe niduha ntabwo dushaka iwacu bari gupfa. Rwose. Ngiye hari ukuntu ngira emotion nyinshi nkajya mvuga kuri ibi bintu. Reka ari nakomeza avuge ngewe kabisa keze nk'uwantiza imbunda. Nk'uwantiza imbunda nkaba mpibereye. Twamagane mu buhe buryo abantu ngewe uburyo nabona twabwamagana mu nta bundi dushoboye. Ntidushoboye guhaguruka ngo tugendirira mu ntambara ngo turwane amasasu. Ni muhaguruke dukoreshe iyi platform Imana yadutishije. Tuvuge dukoresha umunwa twamagane dutabaze. Wenda Imana ifite inzira igihumbi. Dushobora kuvugira rimwe ama platform akomeye nk'aya ama Citizen ya hano televiziyo za Kenya zikomeye. Hari igihe wenda haboneka gacu gatoya kagapfa kurengera nabo bakeye kuko abatumwa yo bose tubona ko ntacyo babikoraho. Nese abo barundi uvuga nyine barihe abara bari kwicwa bari baratumwe gutabara. Bari gutabara nde hari. Dutakire bande rero. Mwese nyine amahanga akomeye ibihugu bifite ubushobozi nyine dutakire n'Imana nta kundi navuga. Ahubwo no gutakira Imana nyine byibura tukagira uruhare mu bakabona ko nubwo bibaho nubwo biriyo tutanejejwe nabyo. Ariko isi ntigira umushobora ngira ngo sinzi impamvu abantu batajya bigira kuri genocide yabaye mu Rwanda kubera yuko iyo urebye ibyabaye mu Rwanda noneho ukareba n'ingaruka zabyo ubona ari skandal, ubona ari ibintu bikomeye ku buryo n'ababikoze baricuza bakavuga batese ibikweri burya twajyaga kwica abantu bo bicaga abantu bazi yuko izo ngaruka mbese bazi yuko bitazabagaruka. Ariko ubu nyine urebye ibihumbi bifunze by'abanyarwanda mu magereza bisha abandi ugasanga mu rugo wenda umugabo n'umugore barafunze sibyo abana wenda babyaye icyo gihe bari bataraga kwiza imyaka kugira ngo bafungwe ntabwo itegeko ribyemera bakirera hariya. Mwibaza ko ibyo bintu noneho hari nabicaga abagore babo ngo nabatutsi sibyo je nagiye mbona ubwo buhanya nahabaye kenshi umuntu agafata umugore we bakamwica we agafata umwana uri mu nda akamukuramo akamwica. Ibintu byabaye mu Rwanda n'amana ateye ubwoba. Noneho mu Rwanda baravuga ngo never again ibi bintu ntibizongere kubaho ukundi. Ariko se impamvu u Rwanda ruvuga kuriya cyangwa se president w'u Rwanda niwe wakunda kuvuga ngo never again ibintu ntibizongere kubaho ni biba imvugo imwe mu gihugu hose sibyo. Ariko se kubera iki bari batabyigiraho bari abakongomani, kubera iki bari abarundi batabyigiraho, kubera iki bari bose zirantera hamwe zakoze amahano ziriri iwacu muri Kongo n'ubundi zikomeje, kubera iki batabyigiraho ngo bavuge ngo twarishe ibyo twakoze dore ingaruka zabyo hanyuma bareke ibi bintu mwabivuga iki Aline na Queen? Bajya bavuga ngo nyine kitarakubaho ubona ari nk'inzozi. Ntago wavuga ngo barabigira hose bafite ubwenge, ariko warya umuntu ufite ubwenge mu mutwe nabo njyewe nabo ari abakoze genocide ntago mbona ko bari bo bonyine ni imyuka
ni umwuka wa satani winjira mu bantu kuko sintekereza ko umuntu wavutse ari umuntu ufite inyama n'amaraso ashaka gufata mugenzi we akamwotsa akamurya. Njye mbona ko ari imyuka ya satani yinjiye mu bantu nawe barayemerera barayikorera. Ariko amaherezo buriya nyine baravuga ngo ikintu kigitangiriro ni iherezo. Nubwo imyaka ari myinshi tumeze gutya muri Kongo, imyaka ari myinshi abagore bicwa, imyaka ari myinshi abana bapfa kubera inzara, imyaka ari myinshi abagabo bakubitwa ku karubanda, ariko hari igihe kizagera kuko kitabayeho Imana yabiturenganyije. Ariko ndabizi neza ko Imana ntirenganya kuko Imana yo ntirobanura. Imana itanga justice nyine ibereye. Abantu bataguha, ibihugu bitaguha, Imana yonyine iri mu ijuru kubireba. Hari umunsi uzira tugashima Imana mu gihugu cyacu, aba bagabo bazaba basigaye bakoze bino bikorwa by'indashyikirwa tukabashimira. Izere dufite kuri ubu ngubu. Ali wavuga iki kuri icyo kintu? Niba wacumvise wenda twari tuvuze tuti ese kubera iki aba bantu batigira kuri ibi bintu byabaye hanyuma ngo bareke gukora aya marorerwa bari gukorera ubwoko bw'abanyamurenge? Ega si natwe twenyine, nta nubwo ari n'ubwoko bw'abanyamurenge gusa, n'abanyamasisi nuko. Icyitwa umututsi wese muri kariya karere cyangwa se muri kiriya gihugu nuko bimeze. Rero ngiye mbona ntacyo nabivugaho gusa naho ni ubwenge buke. Niba ikintu kibaye ku gihugu kimwe kandi ukabona ingaruka zacyo n'ingaruka byabagizeho ukaba utakigiraho, ubundi utigiye kuri mugenzi wawe cyangwa hano hanze uburi gipfu, nta kindi kintu umubwira. Niba utabasha kwigira ku byabaye ahandi nabo buriya bazi ngo nta ngaruka bizogira cyangwa nta kindi kintu, nta nkurikiza, ariko buriya amaraso si amazi. Byanze bikunze ingaruka zizobageraho. Habe neza tufata igihugu wenda tuvuge ngo twagifashe igihugu, amaraso yabo bishe bazenda apfa nta mahoro bagize mu buzima bwabo, azenda apfa avuga ngo ese nakoze iki. Hanyuma reka tugaruke kuri aba bantu bacu, wenda ni nabo twari tubikuriyeho. Aba bantu bacu bavuga ko ibyo leta ya Kongo iri gukorera ubwoko bw'abanyamurenge bikwiriye. Ese buriya baba babuze icyo bavuga? Ni intera hamwe nk'izindi. Twabivuze ko nta mutima bagifite, ntabwo ari abanyamurenge kuwanze. Niba uwo mugabo muza munarara, ni abanyamurenge ari? Niba muza munarara mu umugore wiwe ushigikiye ibyo bintu, uzamenye ko isaha n'isaha yo gutera icumu kamupfa. Uwo ntabwo kiri umunyamurenge, nyine ni umunyamurenge w'izina. Nta nibwo akwiriye kwitwa umunyamurenge. Ni umunyamurenge gusa tumuha iryo zina, ariko mu mubiri n'amaraso nta kintu umunyamurenge. Nta muntu w'umunyamurenge wotekereza ibyo bintu byo kwica mugenzi we bene kariya kagenda. Ega hano hari ikiganiro nabonye titre, nsoma titre gusa ejo bundi hariya. Hari abanyamakuru bari muri za Amerika, bari muri za Canada, abanyamakuru nkatwe n'abandi bashigikiye biriya bintu. Sinzi niba nabona kubishigikira, ariko akajya kwandika titre akavuga ngo nimumve ngo niwumva ngo ibyo twirwane, ngo niwumva ngo gahunda za twirwaneho. Ubwo ni ikiganiro yari yashyizeho, ni nko muri iyo context yabivuzemo ngo muraza guseka. Gusa njya rimwe na rimwe nkurikirana ibiganiro byiwe, ariko nkumva ari contre cyane ya leta ya Kongo. Ari contre natwirwane, ari ku ruhande rwa leta, sibyo? Nkibaza ntese nk'uyu munyamurenge, nk'uyu munyamakuru, iyo leta yamufashije iki? Nishaka imufashe n'ibya mirenge, nishaka imwe n'amamiliyoni n'amamiliyari. Ese abona ko kuba kuba ari hariya niki yahunze? Niki nyine kuba ari muri Canada cyangwa muri Amerika niki yahunze? Ari kwivugira atayirimo. Tiyo nayigeramo. Hanyuma icyo nayo akavuga ngo nimwumva ngo intego za twirwaneho ngo muraseka. Baragerageje mw'abantu, twirwaneho nta kwitagiza n'umuturage uri hariya kugira ngo abari hariya. Nibaza ko nuha uroko ku bunyine. Erega nungu nuwanyumva nanjye yavuga ngo nanjye ndi ku ruhande rwa twirwaneho, ariko none ube ku ruhande rw'iheta yakemuye iki mu banyamurenge? Wese byo gutera isoni kuba ku ruhande rwabo. Ugomba kuba ku ruhande rwabo kuko nico gitumye uri ahantu uko leta ntacu yagufashije. Oya tuza kugira leta nziza ubu tuba turahase, ni ubuzima tuba turimo. None iyo leta nuvugira nicaye muri Kenya ni leta nyabaki. Ubu nyine abaturage b'u Rwanda bose bagiye bahunga, bose barahungutse kuko bafite igihugu, bafite igihugu, bafite umuyobozi. Hanze twige turaha ko turavugira leta mu mahanga, ko turavugira leta mu buhunzi, ntako abantu ubwenge bukepe bugakabye.
leta itibwira ngo ijye gucura abaturage bayo bahunze bakwiriye ishanga n'abasigaye iri kubica n'abasigaye ikabica bagafata n'amavideo bakanabanyweraho n'inzoga hanyuma nk'igitsina gore nk'abadamu mwafatiye nkingi wenda mu gukangurira abantu kwamagana ibi bintu cyangwa se kugira icyo mwakora. Njye nta kintu maze iminsi ntekereza nuko njye ntabifitiye ubushobozi ni ukuvuga nyine tuwenda abafite mu nshingano babona ari ngombwa tukazabikora rimwe tugakora nka mandamano iri mu mahoro. Hari imyigaragambyo yo mu mahoro atari y'akavuyo tukaba twakwambara kinyamurenge cyangwa se umunyamurenge wese uba hari muri Kenya tugakora urugendo shuri rwo kugenda twamagana. Turi kuvuga abanyamurenge ababyumva kimwe tukakora urugendo tugakora imyigaragambyo mu mahoro tugafata ibyapa tukamagana ubwicanyi twashaka tugasura Citizen tukagenda ku ambasade tukababwira tukagenda ku maradiyo hano tugatakamba tukagenda tugafa nyine kwiyahura muri ubwo buryo tuzi ko hari icyo byotanga ariko byibura mugani wa mugore yavuze ngo aho gupfushecetse ngo uvuhaye utaka nuko nyine tukabatakira tukara ko hari icyo byomara ariko Imana irahari. Ngiye niko nizera nkuvuga ngo Imana iri mu ijuru kwitagira ikimenyane kukiyemera ko bino bintu bihaba. Rero impamvu ibyemera nuko hari imigambi myiza dufiteho. Ngiye nuko mba mbitekereza nuko mba mbyumva mbona hazabaho iherezo ryiza kuko Imana iyo intigira ikimenyane ntiriba ngo uyu n'umunyamurenge cyangwa uyu n'umuki. Naho amahanga murayasabike kuko kubw'imbaraga z'abanyamurenge abagabo bakuru baravuze abakecuru duhaguruke twirwaneho amahanga yaratwihoreye. Amahanga nayahe? Muri Amerika ntibakora imyigaragambyo, muri Amerika ntibavuga, muri Kenya ntituvuga, ntibabizi se. N'ejo bundi uriya mutipe uyu BMC yarari kuri hano kuri televiziyo nkuru ya Kenya ntiyavuze se. Nyine barabizi neza ariko ntago babitayeho. Nimwe mugomba kwirokora namwe ubwanyu kwirwanaho birabananiye mutangiye kwicamo ibice mutangiye kwicana ku giti cyanyu n'indu zabafasha. Amahanga ni yazo kumva kurusha mwene wanyu hayo kwica ni ibibazo cyane. Mukanya twari turi ahantu wenda tujya kugana ku musozo turimo turavuga kuri icyo kintu n'ubundi kuko ni ikintu cyatangaje abantu cyane ukuntu abantu bari kwicwa urubozo. Noneho turimo turagana tutese amaherezo y'ibi bintu ni ayahe. Abantu bamwe bati twari kumwe na baceyamani bati nta kindi gikwiriye no gutabara. Noneho tukajya impaka aho ngaho ho gutabara tukamubwira tutese wowe kudatabara nawe akambwira ati se ngewe ko ndatabara. Noneho tukajya impaka noneho tukavuga tuti bamwe bakavuga bati mu gihe twese twahagurukira rimwe tukavuga tuti twese tugende dutabara ubwoko ati byakunda ati wenda ngewe nicyo cyatuma ngenda. Noneho ndakavuga ati oya wowe ntabwo uri umutabazi ati we ntabwo uri umutabazi ati nuhaguruka akava hano asize abandi agahita agenda akajya gutabara atavuze. Undi akavuga ati oya aturamutse ugiye ati bakwita ikirara. Abasigaye bavuga ati uriya urugo rwaramunaniye. Izo mpaka murazumva muti? Ngenda mwumva gutyo nkuko yabivuze kubera icyo agomba kugenda wenyine. Nje nzamumva hoza nkitegeko sinzi aho ugiye uvuga sinzi uwo riduha kuko nta muyobozi ga dufite nyine tuvuge ngo akabavuga ngo impunzi yose ahiri twese tugiye kumanukira rimwe nta minota 5 yoshira tutarafata Kongo 5 kubera ubumwe n'imbaraga dufite kandi turi benshi cyane. Ngo abanyamurenge ni bake ibihugu aziko nta gihugu nk'ikitari n'umunyamurenge tumanuke bakavuga ngo hano muri Kenya twese tugiye kumanuka ariko twojana bidi na courage. Hazavuga ngo n'urupfu rwa benshi ngo urupfu rwa benshi n'umunyenga nene bakaza bica bamwe abandi bakagira ibyo bakemura kubera ko mwese muri kumwe ntavuga ngo se nimfa kubera iki abana bo kwa runaka bo basigaye twese tugenda ntihasigara umuryango umwe ngo uyu nguyu umuryango wose upfushire uyu nguyu undi warasigaye muri Kenya. Abahungu bo kwa runaka nibo bonyine bagiye abawe bose baricaye kandi mwese mukeneye abana muboherereze rimwe. Kwene ubu nyine umugabo waramutse akubwiye ngo aratabaye asize abandi hano bose wamuha uburenganzira amubwira ati genda rwose nta kibazo umugabo wanjye. Byambabaza agiye wenyine aramutse abigize wenyine ariwe bivuyemo. Apana wa undazo ngo muza tuje gutabara ngo gusansibiliza bitaba mu muntu.
hari ukuntu gutabara nyine ba mu muntu akavuga yareba gukorerwa iwacu akababara akamutera akababara akavuga ngo ngiyewe ndahaguruka mve hano usibye n'uwo mugabo ntibona mubuza habe niyo uri afite abagore bane nta n'umwe wamubuza kubera ko afite ishaka muri we no musengera kamubwira ati ngaho genda urugendo rwiza Imana izakurinda nuko nyine yapfa bapfuye nk'intwari mwese ubundi hano tuzadufata bazashingura Rangata Jewe agiye wenyine ku giti cye kuko nagiye mbona abahaguruka hano bakagenda minsi bitarashira ukumva ngo yapfuye umugore agasigara ari umupfakazi hano nk'ibyo kwine yaravuze byo kuvuga ngo bakore groupe bavuge ngo tugende turi benshi niho tuzashobora naho nagenda wenyine baramurasira hariya abagabo bacu abenshi bo ntibazi n'intambara ntibazi n'igisirikare nko kwiyahura aza agenda nyine kubera kutamenya bakamamurasa gusa ovyo ariko iyo bahuriye hamwe haba harimo abizi igisirikare harimo abazi iby'intambara uko bigenda bakabayobora nyine bakanabigisha cyane ko mbyumva hako none yamanutse wenyine nabwo n'ubutwari kubera ko n'ubundi na hano muri Kenya bazabarasa Kenya kamaze kumagutera icumu kamuja Rangata abantu tumaze gushingura hano Rangata imaze kuzura abanyamurenge ninge nyine nabwo bari ubutwari nubwo nyine ariko bishobotse nyine nkuko twari tuvuze bakava n'ukuri kw'Imana sino bitekerezaho kabiri bakavuga ngo twese turamanutse twasiga n'imyenda rwose tukagenda twese kandi twobishobora kandi tukabikora ko turi kumwe twuzuzanya dufite imbaraga n'ubumwe nta n'umwana twegera wabahora n'ikundi cy'abanyakenya ubwo se n'umunyakenya wawe nduza kwaka ifaranga ngo aje gutera ngeta yoza muri bane akabatera ngeta aza gucungura wenyine yaza guhiga uri wenyine ariko iyo muri bane batanu ntashobora no kubegera ngeta niki ngeta ni kwa kunda bafite ibyuma hano abanyakenya bakaza bakama batangira gutwereka icuma ngo zana amafaranga yose ufite byo ntwe bikubwira muri benshi abikubwira kuko abona urumwe ni rero impamvu batwica nuko babona ari umwe ariko ntibosanga groupe y'abantu muhana wuzuye abantu wacucitse gutya ngo baje kwicamo abantu byo ntabwo bishoboka nuko twashize nyine ngo bari kugira ngo bamarireho n'udusigaye batumareho kubera ko ntabariyo ese abakobwa b'abanyamurenge bo cyangwa abadamu b'abanyamurenge wenda tufatiye ku rugero ku banyarwanda bagiye batabara nka ba Roza Kabuye agasiga umwana akamubwira ati agasigira mama we w'umwana ababyeyi be ati nimufate genda tabaye kuki tutabona izo ntwari zo mu bwoko bw'abanyamurenge abakobwa cyangwa abadamu ariko barahari nk'abo wari uvuze se niba ariyo gusa baracyari bake ariko bariyo abakobwa bariyo gusa ni bake gusa wenda umuntu mwadukangura ko twabayo benshi ariko mu by'ukuri hari ababaye intwari badutanzeyo bariyo bavuye inaha hari n'abavuye hano ya hari umukobwa wavuye hano Umoja ari ruguru cyane rwose kuki utagera ikintu yari afite ubukwe arabwica aramanuka iyo ni intwari kazi kabisa ni intwari cyane kubera ko utagera ikirenge mu kiwe kwina icyambere nta bumenyi mfite bw'ibyo ngiye gukora wabihugurirwa ariko ugeze ariko ngo ntaho nzi icya gatatu ngiye naranahanze n'abantu baho ndabatinya nakira gihugu sinkizi ya basi narahabaye nkabona nk'ubwiza bwaho nkazaga ngira ishaka naho abantu mbona gusa ari abo kurya abandi n'abagore ubwo batubwira ntago wabitinyuka ariko bavuze ngo ni twese nyine abari twese naje nugenda mu bandi sinosigara okay dusoza iki kiganiro ngane mugira icyo musaba rero turasaba buri munyamurenge wese kugira umutima wo gutabara iwacu no kubyumva niki kiza kidutera kwanga bene ya kinyamaswa bagaca bugufi tugahuriza ku mugozi umwe tugasenyera ku mugozi umwe nibwo twonesha nibyo ibintu byarangira naho amacakubere muri twebwe ubwacu kwanza banzurekane n'igihugu ko nikidukunze kiri yacu twebwe ubwacu nitubanza tukikunda tugahuriza hamwe ntacyo tutogeraho nuko bimeze kabisa nanjye nkuko navuga ubumwe n'izo mbaraga mu gihe tukiryana twenyine tuzorinda dupfa nta bintu tugeze kubera ko niba mwebwe muri abantu batatu muri kugirirwa nabi umwe muri mwe akaba yumva ko ibyo bari kudukorera ari byiza muri batatu kera hasigaye babiri n'undi rero akaba yumva muri make wese afite ibitekerezo ibye nukuvuga ngo nawe muheye yo kwica kuko ntuzi icyo atekereza ariko iyo mwese mutekereza ikintu kimwe mutsinda cyane nta n'icyabanesha
ariko nk'uko ari narabivuze twabasaba kugira ubumwe, umunyamurenge yumve ko umugenzi wiwe ari nk'umuvandimwe we, yumve ko ari nka murumuna we, yumva ari mukuru we. Nibica umuntu uzuvuga ngo uriya bishe ni mukuru wanjye, nubona umugore upfuye vuga ngo uriya bishe ni murumuna wanjye. Nyine tubyishireho, tuba abantu bafite imiti. Ni gute uzabishimira ko mugenzi wawe yapfuye uri umunyamurenge? Ngewe umutima urana njenza nkenera ko kubona umuntu, uwo muntu bishima ngo murebe gutya mu maso ndebe niba yuzuye ameze neza afite ubwenge bwose n'inyama n'amaraso. Birantangaza. So dushire hamwe kugira ngo tuzagire ico tugeraho nibyo twabasaba muri make murakoze. Twamaganye ubwicanyi bukorerwa ubwoko bw'abanyamurenge muri Kongo, turabwamaganye mu izina rya Yesu. Mushime mutoke bukwame muregeye mu izina rya Yesu, izina rya Yesu mushindu.